Wekundu hatari sana. Imamvu imamvu yo navuze ngo ni byiza najya ha abantu bamurusha bahari. Mhm. Gelawe abantu bamushinja by'ubutesi. Urimo kunyumva jewe. Kuko hariya antazo umukinyi w'umunyagana witwa Augustin Okra. Kagufi cyane. Match ibanza ya Yanga kimwe kimwe Okra yatsinze igitego. Yanga. Ariko rero kuri list y'abasohoka. Ubona naza n'umusimbura we. Hariya numero ifite abantu hafi batatu. Uko rikosa kidogo ugenda ugiye. Nta kuvuga ngo arakugoragoza. Ibi byareyo rero yabarwaye azakina. Nibyo nabwira ngo ntashobora gukina seze eshanu reka buri gikombe kandi ari umukinnyi ngenderwa. Yamara yageza akabona akabona bageza. Aho umukeneye cyane arabura. Yego. Aho umukeneye rimwe na rimwe ahantu uvuga ngo akeneye gukina nka Cedric agahesha Rayon Sports igikombe ntibishoboka. Ariko hariya hari ugupambanira umwanya n'ibi n'ibibiri kugenda agiye yego cyangwa se akabinyenyeri abacamo akabiyongeraho kuko gutembereza umupira kugumana arabizi. Ariko ibi byo kugwa byo kwigwisha umupira mpoza haraguye Kazungu amanutse mu ikipe biganiro wari watinye kuvuga ibivugwa muri transfer. Kazungu arakubimburiye ayo makuru arahari. Kazungu umuntu utekereza wiriyo na Esombe Onana mu Rwanda afite ikibazo ariko hari n'inkuru ishamikiyeho APR iramuka isohotse nige simbizi APR iramuka isohotse muri abanyamahanga bagomba kujoininga Onana nta APR Onana ntashaka kuburamo abanyamahanga badakina shampiyona ubwo se urumva udashaka kuyobya abantu president ari cyose ushaka kuvuguruza president yaravuze ngo nta munyamahanga uzakina shampiyona mu Rwanda abanya president none se Onana yakina shampiyona ziri gusa president yaravuze yabisubiyemo ejo bundi aravuga ngo ni dutwara shampiyona tukajya mu marushanwa mpuzamahanga. Umutoza akatwereka ko akeneye andi maraso izindi mbaraga tuzamugurira mu mikino mpuzamahanga. Garuje ambo rye garuje ambo rye ibyo ni kuvuga none se Onana akina Champions League gusa ari ikipe izavira no kugira none se Onana niba akunda relax we cyo ngutangarije ni kimwe Onana APR iraramuka isohotse Champions League ikajya gukina mu banyamahanga batatu reka kuvuga byinshi cyangwa bane batanu bashobora kwinjira icyo nzi cyo none n'umubare icyo nzi cyo niyo yakwemerwa gukina champion icyo nzi cyo Onana ntagishaka gukina champion yo mu Rwanda. Onana ku mafaranga azahabwa yego ape ntiyabuze amafaranga ariko Onana akeneye guhindura champion ndabizi habari kiri si simbi mwanzi ariko Onana kuko ibya simba no kanongero ni kiri ibya simba bibare kubera Robertinho ubibare nka simba eh nibyo rero se nubundi kuko mutoza mukubera umutoza mubakeneye kuko iyi sezo Robertinho yarabo kabiri muri champion simba ivuyemo you never know ntago uzi ngo kumeza yaba simba bazicara bavuga ngo nakorwa nakorwa nyine icyo mbaza ni nakorwa kazu urabishingira kuki yasinye kontrakt nakorwa ahubwo yasinye kontrakt umwaka umwe urangiye nta gikombe na kimwe hahe simba Yanga irakomeje igeze muri kimwe cya kabiri. Yasanze Simba ivuye mu yasanze champion hagati. Ariko abafana mu byo bavuze ejo bundi kivamo. Baravuze ngo mu buyobozi twamwakire nk'umwami ku kibuga cy'indege. Robertinho Kazungu. Baravuze batabakiri bajya bamuhereza amakaroni ariho kamara gutengushye. Na ketchup. Ibyo wakoze birenze ibyo twatwiteze. Gufunga raja wayidadi wayo tukajya muri penalty kandi bakazirata abakinnyi baragutengushye wowe wadukoreye ibitangazo bitabaho genda bizi ko yatanze list abakinnyi basohoka yarabatanze atagikeneye adashaka arabwo ati giye mfite abakinnyi banjye none giheretse kuri iki aragera na Manzi Thierry nta gihindutse Manzi Thierry si mushaka transfer yondane yondane ariko amakuru nakuye Bugesera ko Manzi agiye gukora test burayi kwa mbere yari kugenda ariko abakinnyi abo kazi ukurikiranye Manzi ashobora kuba yaragiye yari nabonye viza yo kujya Burayi yondane rwose viza bari bayimuhaye ari kudusomera urutonde Robertinho we yatanze y'abakinnyi yifuza yaba ari byiza abonye ikipe y'Burayi ibyo simba ntibyazamo ariko nta gihindutse umuntu utekereza abo bakinnyi babiri mu Rwanda aratakaza umwanya we uwo ngo urabona Manzi twaravuganye aratakaza umwanya asigaranye amavuta irinda ziryara urabona ngo ariko ngo ona champion ya Tanzania akomeye kurusha mu Rwanda ku mafaranga bahemba neza ubundi umukinnyi ni iki cyatuma uvuga ngo ona na mahitamo ngo nawe mu Rwanda ubundi umukinnyi ushobaye wamwifuriza kuguma ino oya nibishoboka
aho rutsiro ni winga machachari aho gorira itsinda gasogi yoboye championa aho ikipe bwinde ati umuryango urafunguye nta gufungura rangaye ngwino wiwe Marine itsinda gasogi kumbaza ngo manzi tsiri ni rucabana numukino ikipe nationale ni mureme ma video ikipe y'igihugu umukino ikipe y'igihugu ariko umushidikanyaho niba mbazaho narabwira nti uwo ntafatika cyane ubwo ni onana muri Simba kazungu baramubaza kenshi abantu bavuye mu Rwanda kuko barabizi bakurikirana ariko ndashaka onana ahantu harenze champion yo mu Rwanda kugira ngo turangara ko abakini benshi batakaza imyanya kubera kurangarira muri bashiki bacu nibirangaza kurana mu bubari mu muziki iyo bageze hari abagita bibura abo basarupunga nakine basarupunga no muswa ariko ahantu kina haragusaba iki abakini benshi bafropinga Tanzania kubera iki kibazo kubera amafaranga menshi ahembwa naraha sefa azajya muri police nta bari wa mufite okazo sefa azajya muri police makuru keretse hano mu Rwanda ariko Tanzania keretse iba ari indi tari Simba ariko muri Simba abakini babiri bashaka mu Rwanda nabo babiri gusa nyona na natsiri mas bashaka mu Rwanda ariko singida nayo ikeneye abakinnyi birashoboka big stars singida big stars gusangayo medi kagere birashoboka ko na sefu yajyayo ariko azamira cyahemba neza nta kibazo gihari cy'amafaranga ko nta bakinnyi bakomeza iki gihe urwego rukomeye ibyo biya abantu kuko nabiguze nabo barafloping oh, ariko irafite beza ufite ba Prince Dube Prince Dube yabanyagana atakwa atakira muri championat Tanzania James yakaminko umunyagana mediateri beza ariko bagira beza uziko abose senguze amazi imisi babyibaza iyi kipe ifite ikibazo ki uziko niyo ariko ishuwa boy bakomeye beza yatanze ishuwa boy itabanyamahanga zamiru yahaya mudatiru yahaya nabakinye bakomeye cyane kandi bakomeye uziko iteza uyu mwanya wa kane irimo kurwanana na Singida Big Stars numwanya wa gatatu nako ntabwo wizeye uyu mwana abo wa ekipe ya Big Stars n'indi numwana abo n'umuzungu no mu Brazil uzi gutera kufura nimero 10 yitwa nde agomba kujya muri Yanga baramushaka cyane umunya Argentine yanyuze hano mu Rwanda kuri match ya Gishuti bakinye na Rayon Sports yari mushya nibwo yari akigera mu gihugu cya Tanzania azi umupira mwinshi cyane atsinda ibitego cyane azi umupira pe niba Linde Gomez numwe bakinye bakomeye cyane yazamu yo nibibazo azamimeze nk'aya makipe y'Inyarugenge amwe namwe nako yigasabo ariko ziko ahemba ariko bikaba ibibazo bikomeye ku musaza Singida Big Stars y'uruzi ko ari ikipe bwite ya ministri w'imari n'iyo na migambi Tanzania mwigiro nchemba okay ni ikipe bwite yaguze so tukeneye rero ya banki arahindura tukeneye kubona abakinnyi bacu benshi basohoka buri wese ukeneye kubona benshi bagenda umuntu yakwishimira ko manza agiye aramutse agiye koko amakuru menye nuko manza itsera atagiye ntabwo yagiye nanjye narinze ko agomba kurira indege ku munsi w'ejo ariko mvuganye n'umuntu wo muri Isigara ambwira ko ari mu myitozo arimo akora imyitozo ntabwo azagenda ubwo bivuze ngo manza itsiye ari birashoboka muri Tanzania buriya manza ari no mu bakinnyi bagiye bagira amahirwe yo kubona amahoferi menshi atandukanye ariko guhitamo kwe bigatinda ahubwo ubutumwa twamuhaye ni bumwe yashakaga donc muri phase retour yagombaga kujya muri ikipe ya Ali Hilal Omdurman yo muri Sudan ya Ibenge yagombaga kujyayo ariko byanga ku munota wa nyuma numva ni cyangwa ni kinyamakuru cyaho mbifite hano hanyuma indi kipe yagombaga kujya nta yindi sara twa umwanya wa Onyango Onyango mzee anabakina nusu muto nusu chuma ari ku rutonde anabakina igihe kinini bafite n'undi witwa Watara wa Flopinze ari ku rutonde simbira kubura benshi abanyamahanga kazo ubwo rero umanzi nabonye wateze baka n'amaguru abiri ateza penalty uwo si wo mupira agomba kujyana na Tanzania hano hari amafaranga hagiye yo kugushaka ariko ukuzitwarayo icyo ni kindi kibazo eh wakibonye ikinyamakuru cyo muri Sudani naye nakuye inkuru ya manzi tsira ubona ko bari banditse mu cyarabu iki kinyamakuru cyari cyanditse ko manzi agomba kujya muri Al Hilal Omdurman ubwo ni akazi gakomeye kuri manzi ubwo azerekeze muri Tanzania nicyo tumwifuriza ikindi saba kinyi tubona wa mugane bari ku rwego rwo kubakina muri Tanzania ino ya Nyarugenge si benshi ni bake cyane ntabwo ari benshi rwose ni bake nubona na tuvuga nuwo manzi uhiga ugasanga niwo mudefanseri n'ubundi uremeye kuko na za polisi zamushakaga cyane harundi se haruni mukinyi w'umunyarwanda cyangwa umunyamahanga umeze takuba yakina muri Simba na yangu gihe kuko nwo muzamu Fiacre turi kuvuga uri kuzamura urwego ya Fiacre yakina yagenda cyangwa yagenda ariko
yabara andi mahirwe na wagize Fiacre yakina hanyuma tukiri muri transfer twari duhereye muri Lyon Sport reka nubundi dukomeze muri Lyon Sport Hitimana turebere kuri Google yandika umukinnyi bita Nshimira Imana Jospe sinzi Jospe niba bavuga Jospe sinzi Jaspe cyangwa eh yandika no musore ekipe bita Lyon Sport na Kivu Sport bari kurwanira yakinaga mu gihugu cya Jospe Nshimira Imana yakinaga mu gihugu cya Turukiya mutingito wamugaruye mu gihugu naramubonye ari mu Burundi ari mu gihugu cy'u Burundi yakinaga muri ekipe bita ngo ni Yeni Malatya Sporu yo muri Turukiya iyi niyo ekipe umusore yakinagamo kirango amazi biganiro akina nimero 8 agakina nimero 10 n'umwe mu bakinnyi umuhungu wavukiye aho bita muri commune Mutimbuzi afite imyaka ingahe 21 Itima uyu muhungu onye gihagarayo kiwe ni muremure cyane mushaka ifoto muyihe abantu uyu muhungu numwe mu bantu bakinaga muri Turikiya Imana naduhimye amaga ibintuza ize profile ye none turebe ifoto imwe twayishyiraho kugira ngo abantu barebe Kiyovu Sport bamaze kumvikana nawe ariko babwira ko bagomba gutekereza namenye ko ejo Lyon Sport nayo yagize gutya iramuhamagara kugira ngo bavugane n'uyu mukenya ariko umukinnyi uvuye muri Turukiya aremera kuzinya rugenge mwabantu mwe nese ko yicaye mu Burundi rego ubu yicaye mu Burundi ari mu Burundi ari cyane nyine kintu yibereye iwabo na ari mu Burundi ari cyane avuka aho bita muri commune Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura rirare province Bujumbura rirare niho Jasper reka iyi foto tuyihereza umuntu witwa Nikola tubanze tumwereke iye nashaka iye iye ingi umuntu ko ari umusore yihe Nikola no musore cyane itima siyo so izi yatubwiragara Jospe azumupira mwinshi cyane ndi nabwo namubona kina kuri YouTube cyane abantu batwandikire uyu muhungu bita Jospe azumupira ku ruhe rwego ko namubona ari muri equipe y'igihugu intamba mu rugamba ngo no mukinyi mwiza nibyo ngo kandi ngo n'imyaka ye ntiyabeshyo yitwa Nzoyihaya Jezi Marie Nzoyihaya urumva ko ari umurundi ngo Jospe n'umukinyi mwiza n'umukinyi mwiza ubu wasiri natereka ya mafoto icyo uyu musore rero impamvu ashaka kuza mu Rwanda nuko Kiyovu Sport kugumana umuntu bita Abedi na Picu bisa nk'ibyanze acake umuntu witwa papa utamu mbanze muvugishe byanze ukuntu ameze urumva ko numvise papa utamu ari yashaka kugwa details itari zora ntago nyamwizera be naga Papa utamu ayayayaye uramenye uramenye ari umukinnyi yakuyobejeho se ntunyobye ntunyobye bazahita imana Papa utamu mubaza informasi akamaza kubwira ngo banze umbwire impamvu zishaka banze umbwire akagubwira ngo dukore idirus niyo mpamvu ari umwe mu bakinnyi nari ndimo mubaza y'u Burundi ariko akanyamwe ngo ya ngo hari abandi ngo bamurenze ngo uyu n'uyu ahubwo nabo bashaka mpita mvugana na Nahimana Shassiri mvugana na Kevin Pastore hari abakinnyi bundi umukinnyi z'umupira umubaza abandi bakinnyi bagenzi be bakinana niwe bataba bafite akantu kifitina nawe rero ushaka kujya kumubaza uyu nguyu agahita akubwira irindi zina hanyuma reka ndebe wasiri muhe naya guhaye amafoto ya Jospe yahe Nicolas Wakilo wa dada kanze tumuhereza abantu banze barebe iyi ngo no wa reverie iyi mbogo reverie ni ukunda kubashakira abakipe biganiye ndi kuri iyo ntayo wampaye wowe naya guhaye meza rwose reverie ndi kuri iyo nta muntu ushaka kwamamaza ibintu bya internet ngo tumuhereze umukiriya witwa Anta wayabonye okay naya bonye iyo bigeze muri transfer biba byageze ku yindi sahane uyu okay wamunye Nikora reka nyamuhe nayo uwo mukinnyi yitima Kiyovu Sport yitwa Bagumaho Amisi atoza mu gihugu cy'u Burundi kipe bita Rukinzo ni nawe wabahaya Bedi buri ni nawe wabahaya Bedi ni nawe wabashimiye Picu buriya abakinnyi be Bagumaho Amisi ngo afasha Kiyovu ni Bagumaho Amisi kubera ko ari mu gihugu cy'u Burundi buriya ni n'umukunzi wa Kiyovu Sport n'ubwo yikinyemo niwe ubafasha kugira ngo babashe guhitamo abo bakinnyi batandukanye yababwiye ko uyu mukinnyi ashobora kuba yabije igisubizo cyiza Kiyovu Sport baramwegera namenye ko Kiyovu Sport igeze ku rwego ariko Kiyovu Sport Juvenal yubaho no mugabo mwabantu mwe kuri Remasenyi ateye ubwoba Juvenal yabwiye Jospe aramubwira ngo
wowe mbwira amafaranga wifuza. Prosper amubwira ngo nasinye umwaka umwe muri Kiyovu Sport. Umwaka umwe muri Kiyovu Sport murambi 1600 by'amadorari. Uvuye muri Turkiya ni ngo guhaguruka. Afite n'andi mahoferi menshi. Zuko no Venerari yamubwiye, Venerari yamubwiye ngo ntuzagira aho usinya. Ntuzagira ahantu usinya. Ako Venerari wifuza tuzaba. Venerari yamenye akazuka. Ya sosi Champions League. Yayigiyemo. Mfite amatsi kwa bakinyi amanura. Wenda niyo yabasinyisha amezi atatu bakamukira Champions League bakigendera. Gusa ari ya miniya ndashaka soka. Niyo yazamara amezi atanu kubahemba bikanga ariko yaba bafite. Nibimenyeso byo gusoka birahari none. Juvenal ari ya miniya niyo. Ari ya miniya cyane. Yamanuye umuntu bite manuri wo kwiturikanga twese inyarugenge. Turabaze okwiyaza Kigali. Okwiyaza mu Rwanda. Kazi muri imyaka nta muntu ruka gufata 3000 ngo bihembe umuntu. Muri imyaka ya vuba wasiri ikintu cy'ambere yifuje yifuje finali ya Kiyovu na Rayon y'igikombe cy'amahoro ni finali nkeneye sinzi ndi wavuze ati ndashaka kubona Kiyovu isohokana na Rayon. Ah oya Deus yasabye ko Kiyovu arifuza ko Kiyovu isohoka uyu mwaka nyamukandagira gasigara Champions League nyamukandagira gasigara hari imenyeso byo kwaperisha kuri ikombe bibiri kazo kunshura kane kazo ikena na karindwi kimwe nuko ishobora kubitwara byo Rayon Sports cyafite amahirwe Rayon Sports yaramukandagira icyenda karindwi rayon twagiye championnat Rwanda twaragiye ikora amafoto yabonye ngo ereka abantu bitajuse igikombe cy'amahoro byubuka nyamukandagira akazi ubyemera nyuma y'imyaka myinshi 2013 ape ntiyasohoka rayon twari igikombe na Kigali twari cy'amahoro 19 rayon twari igikombe cya championnat Kigali twari cy'amahoro ubu byabaye ku nshuro ya kane kugira ngo igitware nuko yagira amahirwe ntihora na Kiyovu finali ye rayon zo kwiremereje cyane yigize gutwara cy'amahoro keretse Kiyovu nitagera finali kwigize igidasanzwe imikino ni umunani wabanje ukayereka ikavinyaru ikavi Musanze imikino ndabije yitima ndavuga cy'amahoro wabwi ikavi Musanze ndavuga nitavi Musanze amahoro nibwo izarusha kugira ubukana ubukana buheze kazu ariko ho gato reka twa updating abantu ikipe yari zirukanye Javi Gracia umutoza isi hakazi Samara Dice tayari match big Samara cyashobora se nawe sezina gusa Kazu aje gutoza match zitarenze nye bamuhaye saleri ya 1500 aje mu kiraka 1500 by pound match zisigaye Nikora duterekere aya mafoto yo musore bita yagejejeho tayari yagezeho tayari ikipe ni guma mu cyiciro cya mbere baramukubita bonus ya miliyoni 2 n'igice kuri YouTube channel nguwo Kazu nguwo umuhungu wifuzwa n'amakipe yose ya nyenge Kazu dore nguyu wamubonye buryo ari ayayayayayaya ashaka ni igisore we ndabivuye kugira ngo uzafe kubona umurundo umeze gutya tetaye utagira ngo ni umukinnyi usanzwe ni umukinnyi ukomeye kubona agarutse nangabyo n'ibindi abantu b'i Burundi mutubwire uyu muntu arashoboye cyangwa ntashoboye ashaka kureba uyu muntu indesho ye undi mukinnyi Kiyovu Sport na Rayon Sport barimo kurwanira uri mu gihugu cy'u Burundi yitwa Paplay ndabisubiramo ngo yitwa nde yitwa Paplay kwari byo iryo zina kwari bwo naryumva andika kuri Google hitima andika kuri Google ndashobora kubona byandika kuno mpa ntana pa play oya biganire ko ushaka kungusha hasi Imana ndaguha yitwa amazina kuri YouTube cyane mutubwira amazina ye ntago nibuka amazina ye mugoroba navuganye na mwe mu bayobozi ba Kiyovu Sport arambwira ngo yitwa Paplay ariko yitwa nde yandi mazina ye bambwiye shaka amazina ya nyayo kuri YouTube channel badufashe abantu b'i Burundi Paplay ubwo wabya irindi zina rya Paplay yitwa nde ariko se mu Rwanda mwa bavuze niko numva muri mu turi kubanza guhera kuri transfer kaduhere kuri transfer kandi minota ya itimana irimo kugenda dore kuri transfer sasa zuzuye sasa zuzuye nta muntu amazina bayampaye hano nta muntu ugongera kuvuga transfer yitwa Rukundo Abdulrahman Aha. Rukundo Abdulrahman. Rukundo Abdulrahman. Yitwa Rukundo Abdulrahman. Namubonye hano, namubonye hano. Wabonye amafoto ye? Oya, nareba amafoto ye ni umuntu arunyandikiye ko yitwa Rukundo. Aha, nibyo. Akinira iyi kipe se? Kayanza. Akinira ino kipe ya mbere muri shampiyona ni iyi. Bumamuru. Bumamuru. Ndabona ariko ari n'umuntu wese ubitubwira kuri YouTube. Yitwa Jesus Marie. Ati ni umukinnyi mwiza ku icumi kuri cumi na rimwe no kuri karindwi ati canke umunani
urya baba nakubwira umukirinyi baba bazumupira Rukundo Abdul Rahman Paplay turebe ifoto ye wasiri cya kuri Instagram ye rekanze nkurebera amafoto ndabona nyabonye ni Rukundo mise nyabona uyu yaba ikipe Rayon Sport iramushaka yaba Kiyovu Sport baramushaka impamvu nuko Abedi na Pecho nubundi bari buvinya rugenye ntagendutse rwose Abedi uyu amaze no kubwira ko yabonye afite ofere mu gihugu cya Tunisia ibyo kujya muri Saudi Arabia. Flambeau de Saint. Niyo mpamvu akinira Flambeau de ashaka gukinira Flambeau de Saint. Flambeau de Saint. Flambeau de Saint na Bumamo nizo ziri gukubana. Nizo ziri gukubana. Hanyuma rero we akinira Flambeau. Eh akinira Flambeau de Saint. Baza Swahili kwanza arahita kuba detaize ko sinari muzi nange. Uyu mushinyire kandi abo bashaka gukinira igikombe muri Kiyovu. Muhanga marira yahasukiye. Yari afite icyo rwose. Kubera ku bushake abo bakinyi bafite bo barundi. Abedi yakubise raketi ayikubitira mu kirere umupira ukubita umutambi kuri dunda ugarutse rongera arawusubira akubita umukinyi niyo mpamvu kuko ba Abedi na Pitu so kuvuga ngo mukurira goye kazungu wabyihore iki champion y'Inyarugenge ese biganiro kazungu wabyihore ariko biganiro transfer twigire ku matransfer uwo rero naziguhaye wasiri muhaye amafoto kugira ngo mutereke nabo murebe hanyuma tugiye tukiri muri Rayon Sport hari ubwo Rayon Sport undi muntu umuntu yavugamo tandashaka kujya ngugurira internet yihuta aya guhaye tayari yitwa Paplay yitwa Rukundo nde Abdullah Hamani. Ni uwo baba yambwiye Paplay. Uwo niwe barimo gushaka. Hanyuma kuri ekipe Rayon Sport twagarutse kuri staff technique ntitwayinjiramo cyane ngo tuyivugeho. Amakuru yize wahari. Mpagazeho n'amaguru yanjye abiri. Nuko Rayon Sport yatwara igikombe itagitwara izatozwa na staff irimo abazungu. Sinzi umubare. Ariko staff faze rature rigomba kuzana abazungu bane. Staff za mukuru uwongirije uwongera ingufu nuwo bazamu. Staff ya rigomba kuzana abazungu bane. Umwaka itaha Hitimana uzabonamo abantu bafite uruhu rw'umweru. Hari ingingo. Atwara igikombe atagitwara. Hari inyuma. Hari ingingo gutwara igikombe. Siga ibikombe biri muri. Kurushaho. Siga ibikombe biri muri rebe. Yego. Siga ibikombe biri muri rebe. Ndani numvise nazo. Ayi siga ngo uramenye ngo ntibishoboka. Umuryango urafunze rwose. Oya. Hariho amapata atandatu zamusanze n'izipime nizigerageze zivugane nawe. Kazungu ko umu agent ugiye kumanuka nayo akomeye cyane. Habari za ndani nabo barashaka umunyamahanga ukomeye. Niba atari umuzungu. Namuhaye. Aye sigana bikerekezo n'umuzungu. Ukomeye ufite ibigwi. Kazungu. Ntuvuga ngo umunyarwanda cyangwa umurundi. Nizere ko umuntu abikubwiye ashobora kuba ndakubwiye ari mwenye Uganda. Nizere inshuro nyinshi. Kuko umu agent ugiye kumanuka nayo aravuga rikijyana. Murayezi Kigali nta wanyura ura mu agent mu agent ko komeye mama arizi byo ntabikozwa eh nyine ntabikozwa ariko se hejuru ko aribo bamwumva uwo mu agent ndakubwiye ngo habari za ndani hari abazungu babiri bari kumeza ubwo nti barahita mu mwe kugira ngo byumve neza rero wane rizi iki tamwifuza ane rizi se wo ane rizi kazungu yari byo nakubwira we nakubwiye ashinzwe iki muri Kigali ko muri Kigali atakemera gutes niba utarubiye ashinzwe iki se kazu nde ubanirize sumunya mabangase kare wari wabona babyanonsa wigeze ubona araho gato none se ndumunya mabangase ariko zandani mfite anirize de kana ko nkomeze nyakusanya yose biravugwa zayabaha yuzuye biravugwa ko suba ntubyumva wowe wa Kigali rwose ntabwo ntibihura anta wowe ata nabisoje ntubyumva jewe reka niba kugira ati ndagumya nyakusanye nta kintu nzabazanire kazungu nyacyo ndi kukubwira igitebo cyayo uriya mu agent twavugaga ku mugoroba kazungu no